ko siya kumuhot. Ubure! Wadure na mo na wes! Dahil tamo pa. Makuria, kona gukunze se dad. Ego koma na yanjye nkundi iki? Cyo na gukunze rwose kubera mataya, ni sura yawe rwose nziza. Umva. Ntabwo njye njya nkundana n'abantu bameze nkawe. Wese meze ne ndi mwiza afite isura nziza rwose ubusa banyanjye. Nta isura nziza njya gireba. Oya nyemera nyemera. Nta isura nziza njya gireba. Ndashaka ko twibanira ukaba umugore wanjye nange nkaba umugabo. Ntabwo ushobora gushaka umugabo wambaye utyo ntibibaho ntibibaho. Wese ni? Ya ndashaka umugabo. Burya bisaba umutima ndetse n'isura nziza. Byari byo ngewe ku mutima wanjye ngira ngo unafotse mo wasa ni wese agira ibyo akunda ngera nkunda umusore wambaye neza nkibuka bayenda wambaye agashati wambaye ipantaro wambaye n'udukweto ubwo se koko twajya duca he none se rwose nyamuna mbabarira twibanire ntabwo nshobora kubana nawe rwose nta rwose ngiye nkabishaka nkabibona wanyemera basi ye baba we nugenda ukabibona do ikanzu yanjye ntinyikwerekeye ndayigendana ko ari niy'abageni koko niy'abageni koko twahita tujya gusezerana tuzahita tugenda nubibona rwose tuzaze tugenda ubwo gahunda ni gute nuko ubwo tuzahurira aha ngaha nubona imyenda rwose naha twahahurira nta kibazo tuzahurira sawa rero ngaho rwose buriya tuzahura eh ngaho nda murongo ya rwose uri yawe ntari buncike bege bunu bege uri ya ubu nange rero ngiye gushakisha uburyo bwose bushoboka ariko uriya mukobwa murongo ako kandi mu rusengero ko bizaba amakostimu n'amakaruvati ubu rero ngiye gushinga tariye idoti ibintu byose no kuvuga ngo ndadodi ibifundo d'iminwa y'abantu ndodi inkweto ndodi imyenda byose ndagiye rwose ndagiye nanje hano tudoda imyenda tudoda amapantaro amashati inkweto n'iminwa n'ibifu by'abantu je niki gifu cyananiye mwo kabyaramo je baba we wadodesha igifu se oya reka manze ndodesha izi inkweto zanjye ubundi mbashe gutaha ubukwe neza bitisa amakurura ni wowe ukora muri eto iyi atoriye ni yanjye rwose yitwa ngo iki bayita atoriye international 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 ngo udoda n'imyenda inkweto n'ibifu by'abantu rwose niwe wabibonye ndoda imyenda inkweto ibifu by'abantu by'abantu ndetse n'iminwa bamwe n'iminwa reka shaka byose reka banze ndodeshe izi nkweto zanjye uri kuzireba neza n'igifu nimba gifite ikibazo wasaza wazibonye neza dore shaka usasa mfite ubukwe iyi nkweto yanjye uyikore neza ku buryo ngenda ngaserukana umuki ugira ikibazo abakorodoniye ndabazi rega nibyo nigiye saba mu kanya ariko ubona ndoda n'ibifu by'abantu kuko wumva ko inkweto yananiye nuzikore neza n'igifu nzakizana saba mbe nzibonye ni kare ku nkweto zanjye sinyibonye inkweto sera uyu nkweto rwose dore ni congo nahita nyambara umva ko cyakizungereza ikitanyemerara aranyemera byanze bikunze pe ariko ni inkweto we reka nyegere mbanze ndebe ko inankwiye niko
era namwiriye rwose nta nibindi akose ko ntashyizemo na gasogisira ntashyiremo na gasogisi ndere ko binkwire nishyiramo na gasogisi ariko iyi nimvuna mweto ni congo marumu dore inkweto dore inkweto dore inkweto maze ubundi mukobwa njye namwegukane reka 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 ndamujyana rwose ariko se ahantu murano bambwiye ngo deshereza ndakura he ubu koko mwiri soko hose umuntu abarahana dudeshereza ipantaro nk'ingi abantu b'abakire natwe tudatunga imashini wacu rwose turagora itangazo hano tudoda imyenda inkweto ipantaro amakabutura ibikapu ibifu papa inzara yanyica burundu pe ngo ndetse n'imino ntareka kuvuga nenetire ariko se kumera komera amakuru yari meza none murifuza ko nabakorera iki muri natore yanjye muri make rero urabona ukuntu meze umuntu w'umubosi ndakubona urambona kamera bo mfite ubukwe saa munani ngomba kujyamo nta kibazo muri kuko nako ndibagiwe ni saa saba saa saba sawa rwose ndabirangije urashaka bifuza ko nakudodera iki urabona iyi pantaro ndagira ngo imvura yisudira imvura yikoresha ubu se uragenda buke gusa nk'uko nguko ikibazo rwose ndayidoda neza urayidoda neza yisigire ngire vuba vuba nyigusigire mbere saa sita zirageze kugira ngo saa sita birangire saa sita zirageze kugira ngo saa sita birangire yikuremo iyi niyo pantaro none rero ku bw'ibyo ndaza kwitora saa saba ubanguke gira vuba usange wagize ute wayirangije gira vuba aho reka nze nyikuremo rero nyiguhe urumva reka nze nyikuremo nyiguhe ubundi urumva aho nifite n'amaburute byose urabona umukire nkanjye urabona ko umuntu w'umukire nkanjye nakwambara ipantaro ndayitunganya kamanye tuzemo n'agakote kanjye neza gira vuba vuba rwose erega ujye umenya ko bakire twitonda nanjye kudodera rwose akira uyinsudire ndayitunganya ndayitunganya wowe uyirangize urumva ntacyo ndayikora rwose ntugire ikibazo reka ndi umuporodoni ukomeye ndakabwira ngo ukandagire hasi kuba ukora nk'ubwiye zana n'ikote kugira ngo nze gupima neza nirangiza kuyidoda ikote ryanjye nta kibazo saa saba urasanga rwose nawe ni na byiza rero ndabidoda nitunze ariko icyapa bandagiye ngo ahantu badoda inkweto niwe mukire nkanjye ngenda n'ishati yacitse ahantu bandagiye ngo badoda inkweto ntihehura ariko ndabona kandebe uyu mugabo ndabona mwiriwe amakuru se nawe itangazo udoda inkweto n'ibifuse n'iminwa y'abantu ndayidoda nkayisudira ubu rero nshya mfite ikibazo ubona umuntu w'umukire nkanjye ntabwo ufite kwambara ishati yacitse iki ndayikoramo mu kanya saa saba ubona ko hasigaye amasaha makeya ndabirangiza neza urayikora neza ndayikora neza ntugire ikibazo reka nze rero ubu se uracangasha dore ni 50 kuko ari hatoya gira vuba vuba 50 se gira vuba vuba niyo wayazana ugarutse ntacyo ndayafite reka nze guhafase guhafase umayevase yataha ndaje sawa ntacyo ariko hasigaye hasigaye n'ingaruka ndabikora neza saa saba tuba ndabangarutse urasanga nabirangije mfite ubukwe rwose ntunyereze urasanga nabirangije urabizi neza ndabizi neza ndakeka kurayidoda neza ntacyo ndayidoda neza ntacyo uyidode neza aha hose neza ahangaha hose 50 uzuyanzanye 50 urayazana rwose ntugire ikibazo noneho zana n'ako gakaruvati ndabona ari ahantu kafoforotse nze kugafofera karafoforotse none se nakora kadoda neza siyo ndabirangije rwose kugira ngo nta kibazo birajyana ntugire ikibazo rwose ugatere neza wa mugabo ndakudodera neza bagaruka mu kanya saa saba wasuze ntacyo urasanga nabirangiye saa boyi naho ndaje isaha ntuyibagirwa mugabo banguka rwose urasanga nabirangiye singaha imyenda ndayibonye akora umukobwa ntamurongora rwose reka maze nceke mino shati nshya nindangiza nceke
n'abadodesha bo rwose yewe ako narongoye reka mbanze mbyambare niyo bazaba rwose ngende nirongurere ubuse barahura he barahura reka mbanze ntambare imyenda yose kankubitemo n'inkweto ubundi wirebe cha yewe umva ko amukobwa nta murongo pe ndamurongora yewe ndamurongora yewe reka mbanze fate stiru ubundi ubundi nkwereke yewe no gutebeza sinirwa ntebeza bitantinze kancekamo ni karuvati ndabijyana uko byakabaye kugira ngo na padri nasanga yancitse yewe ndaberewe reka ncekemo niri kote yewe ubundi nkwereke reka ncekemo yenda rukuba nkuko uraberewe yewe ariko se reka mbanze shake na yatike oya ayo gutura muri cyaje gusezerana reka mbanze mbe nkomeje akazi mbanze nkomeje akazi rwose nanjye nyiranyombya naraguye uyu munwa wanjye ugiye kunteranya n'inshuti n'abavandimwe kwera ubu koko muri uyu mujyi nta nabona nadodesha uyu munwa koko unaniye ariko ndabona hari icyapa reka nsome ndebe hano tudoda inkweto imyenda n'ibifu n'iminwa mbonye wadoda ya minwa hanyu nizere ko uyu nimbona aho badoda neza ntazongera kuba inyombya kubera komeza uraho wamusore we amakuru yawe niko yaba ari wowe udoda iminwa iminwa rwose ndayidoda se ni iminwa gusa n'ibifu ndabidoda reka rero nkubwire urabona uyu munwa wanjye warananiye pe ndabibona rwose uravuga kurusha isari ukavuga ukarusha inyombya ibishwi yewe ndumva byabyona ninahanga n'imiduri ninahanga n'imiduri ariko se ko ndi wambaye rya kote ry'umuturanyi wanjye bite umva kandi ubu ni wa muntu wanjye ndimo kukubwira ikote se ry'umuturanyi byawe birakureba vuga ibyo uje gukoresha ibintu byihorere nuko ubihorere pe umva rero nkubwire uwo munwa wawe nzawudoda nushaka ujye uvugira mu mazuru no mu matwi ubu uzawudoda urumva ninagiye kandi nzashyiraho na supagoro neza neza kurusha ya magambo ndabizi ivuze rizahita rishira ntabwo uzongera kuvuga mbwira dore ibikoresho ngiye kubizana muri leta zunze ubumwe za biryogo ubu icyo mubwiye cyo siga vasi ubundi rwose umunwa wawe uzagaruke nzahita nkudoda murangi vase se uciye angahe siga igiceri cya makumyabiri cyonyine cya makumyabiri cyonyine kanze ndebe ko ngifite gira vuba vuba rwose akira ngashye mureba nuko nuko ubwe mwerandevu uzagaruka ku itariki 36 z'ukwezi kwa 19 z'ukwezi kwa 19 umwaka ni demiri katere sawisa oya ungiye kuri urumva kandi nkwenda nko mu isaha imwe nka saa sita n'ikimanyu cyayo reka mbe ngiye ariko usanga waba udoze genda rwose nta kibazo niko nduzuye rwose umva ko nta murongora dore stire yewe umva ko atanyemerera uriya mukobwa ndamurongoye rwose ngiye rukuba nkuko sinarongoye bake ndamurongora ye hari n'icongo izi nizo zo gusezerana ko yewe reka ngende ubwo ntatanye mbere ariko se ko twavuze ko tuzahurira aha ngaha ari he ko namubona ariko ndamurongora ye yewe
Ndashaka rwose kungeza ku rusengero ubu padri yandegereje ati yambuze ku rusengero dore urabona ko ngiye gusezerana nge n'umugore wanjye ndabibona urumva gira kandi urambera gasodone ah urumva ndabe gukorera keza yo rero gira vuba ntakibazo katishije reka reka ntacyo tugende gira vuba gira vuba Rwose ubu tugiye kwinjira mu isezeranira rwose ubwo ntamuhoye ya ubu rwose twagiye numva nta kindi ufite abashyitsi imbere yacu nubwo badutunguye Nuko badutunguye rero nitwabura kubasezeranya kuko mu nshingano zacu kubasezeranya niyo baba baje badutunguye dutaje za kubikora ko byakabaye Ndabona muri abasore n'inkumi kandi mukaba mwashakanye ese mushaka kutubwira amazina yanyu duhereye kuri uyu musore Jewe nitwa Rukuba Nkoko. Naho wowe wa mwari kazi we. Nanjye banyita Madarina. Ubwo ndakumva we Rukuba Nkoko ndetse nawe Madarina. Nanjye nitwa Padiri Katabiro la Venus alias Mapepe. Ubu nkaba ngiye kubasezeranya. Ariko mubwo ngiye kubasezeranya mwitonde cyane. Ntabwo dushaka umuntu asakuza cyane cyane kubasore nkamwe. Yego. Biravugwa ku murongo w'icyatanu kugeza ku icyabiri gusezeranya abantu nkamwe rero mwirinde gusakuza mwirinde gukora ikindi kintu kibi muzashingiranywe neza iteka ryose yego Jamais loin de toi. Nuko itorero rero rirakoze kuba rutwizihirije ibirori byacu bye nitwa Katabiro la Venus alias Mapepe Murabona ko dufite abashyitsi badutunguye n'abasore n'inkumi
bakaba bagiye kurushinga ariko mbere y'ibyo reka batwibwira amazina duhereye kuri uyu musore je nitwa Rukuba Nkoko naho wa wamwari kazi we bakwita nde nange banyita Madarina ngira ngo nkuko twabitangiye je nitwa Padiri Katabiro wa Venus alias Mapepe nkaba ngiye gutangira umuhango wo kubasezeranya nkuko bisanzwe turabasabira kugira ngo ubukwe bwanyu buzamere neza kandi burambe nibyo bizatuma mudatandukana mukabana ubuzira umugabo nadedesheje inkweto zanjye none sasa biragaragara yuko utangiye kugenda weraguza ureba hirya ibyo hano mu rusengero ntabwo tubyemera Kidori Padi biragaragara Padiri Kidori biragaragara yuko uyu mugabo wawe mutabanje kubyigaho hano mu rusengero nta muntu usakuza kandi hano mu rusengero turabigenza nk'uko itorero ribivuze ngo tubyihanganire reka dukomeze none se kuje wambaye ibirenge inkweto zishyize heko inkweto hano harashyushye cyane rwose narinzikwemo kugira ngo numva kandi ngaho ni muceceke rero twakomeje kubihanganira biratinda reka nkomeze mbabwire rero uburyo dukomeza kubasezeranya kugira ngo muzakomeze mubane akaramata nk'uko nabivuze mbere mukabana hakwakundi supaguru ibana n'urukweto rwayo maze uruhu rukabana n'umubiri warwo yego njyewe nakomeje kubabwira rero ko mbasezeranya ko mwinjye gusakuza hirya no hino mureke kweraguza ngira ngo rero nkuko nakomeje mbibabwira njyewe ngiye kubasezeranya nitwa Katabiro la Venus alias Mapepe iki wowe wihuta cyane uragarukira hera reka nkubwire uyu mugabo iriya koti urimo gusezerana uyu nguye hamwe n'iriya pantaro uyu ni mu bukwe n'ibyanjye ndabishaka rero ihangane gatoya kuko ngomba kujya mu bukwe nanjye ihangane gatoya nkubwirire uragari mu bukwe ntabwo wagenda bira mifango ubwo mwambaye nazi mukuru ndamutegereje rero ntabwo mzeme indi kidore padi ntabwo mzeme n'amafaranga hawe arayampa biragaragara rero ko hano mu rusengero urari guha utasinyi dari guha rwose n'uri kibazo urari dari gakije gahondo dari guha ni pano yawe waki ni ryari akira ni pano yawe byose ndabiguha ubu se bine bintu turaza kubyifata mu duje uyimubura rero ugasanga mu buzima bwawe bwose atazagutera akira rwose dore n'izi mbaraga se wasizemo harashyushye cyane nagira ngo mureke gusakuza kuko ndabona mukeneye mufite ibyaha byinshi ndibubahe karite move nimukomeza gusakuza gutyo uri gusezerana ishati yawe oya nta kunywa ndatse muri mu bukwe wihangane ngiye mukubwirire ubundi ahise ufite tukigare muzigare mushe muri pa witoje utuje indi kidori padi indi kidori biragaragara kuri ikosha ndabona usubite bya rwose nugi kibazo ndabikora rwose nugi kibazo rwose nta kibazo n'icyo rwose nugi kibazo eh ndabikoha n'icyo rwose n'ase nini nafuze nafuze warabyambaye hari n'igi yawe akiri nzabyifure then nzabyifure kubona umuntu nk'uyu nguyu akomeza kwigira ibintu nk'ibi ngibi murabona tuza kuza kubyihanganira koko tubyihanganiye asuguri kwigira ibintu ubu nibutse cyanyikora antrenoma ni muri korosi noneho muceceke naho yambaye ikabutura n'intuza muceceke twumvikane muceceke twumvikane ubu ufite ijambo ningiye Katabiro Venus alias Mapepe imbere yanyu babitababaje birabaze niyo mpamvu rero ngiye Katabiro ndi padiri
nta mwana ngira nta n'umugore ngira niyo mpamvu ngiye kukubwira ngo uyu mugore wawe ariwe Madalena nanjye mwibikeho niyo mpamvu ngiye gusaba korari rero itera indirimbo yo kwishimira bino byiza Padiri Katabirwa Venusia Jean-Mpepe abonye birabaje Padiri uramujyanye uramujyanye umugore wanjye Padiri Doriya